Ndishimye cyane. Uyu munsi nari ngutegereje. Ubuzima bwanjye nari nzi ko uyu munsi utazigera ubaho, ariko ubu ngubu ndishimye cyane kuko Imana yabigiyemo bikaba byageze, umunsi ukaba wageze. Che wa musore munyakazi uza mutashe yasize umuke ni munzu na wa murenganya yo na mashiri ngabore ngabore zero kinarugamba mukwiki wa miyo uza Oneza mahoro Oneza njye ndabizi ko anyuze ku nuko rimwatuzimanije ariko natwe twari twakanije n'umuco turugano abadata n'abasohokuru natwe twari twakanije nibyo muvandimwe wange rero kandi nshuti y'umuryango uri bwiza bw'umuryango ibyiza bizaguhame tubisangiye ibyiza bizaguhame twaje muri uru rugo nibyo data numwe na data karibuje arambwira ati ugende mu rugo kwa bwana kweri nababyeyi be utubwire none nageze muri urugo amahoro ibyo akamenyetsa ahubwo mwatuzimanije urikumva nibyo yampaye imitwaro ati uhinjanire muri urugo imitwaro rero data yanyikorere iki ni kibindi avuga ati mwarabanye yabanye naso yabanye n'umuryango none yaje muri uru rugo ankoreye iki kibindi ngo tukiganirireho yego ragira mata twaje gusaba umugeni ikazi twagwaye ikazi twaje gusaba umugeni twaje gusaba umugeni ingo se nkunzi niki kibindi turaki gukura ku mutwe none utubwira ko waje gusaba umugeni ngota none sumuntu gukura ku mutwe wicare nugeraho uze gutubwira amagendo sobanye yaratubwiye twagutura utubwira amagendo sobanye yaratubwiye ngo matama masa ntasabire nk'igisigati nibyo yego none rero nta ugira mu rugo rwa se rwa nyina ngo agende atikoreye kandi nta ugira kwa se atafite icyimuzanye abyo byumbwira ndabyumva cyane rero utubwiye ko waje wakanije kuko biragaragara iki kibindi nibyo turagutuye banze uruhuke numara kuruhuka turaguha umwanya tubwire amagenza yawe naruhuke utubwire burya abanyava mu kinyarwanda ngo inzoga ivika n'iviko nkaje bikurwa n'ijambo uracyavise rero se wa mugani nange hari ryo mpagazeho none arabatarumva inzoga umuzaniye nibi naryoshye koko yasaba umugeni none nawe iracyavitse wareka kabanza kumva uko imeze ariko inzoga iyo yageze mu rugo rwa so kandi ikaba iri ku ruhimbi burya iba yageze ku ruhimbi rwa so ni nawe rero umenye uko wikanura ariko atayishimye yagutuma indi ariko munzi mubyeyi wanjye wahenda henda kuri uwo musore nawe nguwo dore neza cyane katubwira uhenda hende maze uba wicaye rero twari twasoma kuri inzoga twumve ko ari yayindi koko inzoga ivikwa n'iviko ikavikurwa n'ijambo ibyo birasanzwe mu muco w'iwacu rero data kayarushi yambwiye ati mwana wanjye ndagutumye ungire muri ruyaruko turakundana n'urugo ruzima rurimo abahungu n'abakobwa rurimo imfura z'ababyeyi b'uburyo bwombi ati nyabona narahanywanye narahakundwakajwe noneho kuwi ngo mikarenga usubirayo ukajya gushaka yindi nangwa ukajya gukosha indi none rero ubwana kweri n'ukuri si ubwa none si ubw'ejo data yantumye ko yantumye ko
nje gusaba umugeni cyo gusaba umugeni umugeni w'umukobwa mufite abageni benshi eh hari umugeni w'inka nabo akompa impfizi hari umugeni w'umuhungu ariko ubonaje gusaba umugeni w'umukobwa nibyo murakoze cyane ako mwa mumira amashyi menshi cyane nyamara murakonje kanye nkanyirasenge hariya tuvi ndimwe nibihango sibwo bwa mbere badusabira kanje nyirasenge tanze umugeni inka nkunda kwirahira aho Hunzi, Hunzi natwemereye aramutse. Hunzi abaramutse shangaze. Hunzi yatanze ruswa. Hunzi abamuramukije pe. Hunzi rero sinirwa kujyana kure. Burya ahora nabageni. Reka mbanze ndamutse abakuru. Ingo nukurira mutse abakuru. Ntambashime. Muraho yemwe babye. Mugiye Hunzi ari kuramukanya. Murakagira abageni. Ubwo turabaza bana kwera dufasha tubaze na musaza we na wa Moza Solange nawe niba bizi ahari wenda musaza we agira icyo avuga ingo ahaguruke yumve ko ari ngombwe wenda nyirasenge yaba ari amaso yabukecuru akaba yemera ibintu muherukana cyera nabareba neza mwiterambira ubu ngubu atari ibindi bimwe musaza wagira icyo atubwira nuko areba neza kandi na data yantumye muri uru rugo yararurebye neza katurebe rero niba musaza wa hari witeguye wa Moza Solange ari hehe ariko umukobwa w'umuryango musaza wari hehe cyajuru cyuti yajyajuru cyane ntukabure murungano eh mbese muraho uraho neza niko namufite imigambi rwose yo kunesha igikoma yanshigishiraga nange ndababaye urahitamo igikoma cyangwa umuryango ariko ako gakoma nagahara ariko akabyaro byagije Ego. Gose uramuryango turagukunda. Shuti yanjye. Amatabara kama tugasangira. Aho. Inka zabo ni zacu. Yigamwe. Urakoze cyane umunye turabubahaye. Nkunzi. Karama. Ah utari cha banje gushima cyane ariko mukanya ni nkubajije ati se waje kwisabira se ufite waje gusabira. Umbwira ko ufite ko waje gusabira muri umuna wawe. None uwo waje gusabira rero ndagira ngo umutwereke tumuramutse. Tumumenye na tumenye ejo tutazahura no kunzira iyo myaka ibiri taruzura agacaha natwe tugacaha uko nukuri uko nukuri rwose kutubwira uti nanye nshaka kugira ngo ndebe umwana wacu umwana mwaje gusabira arega nundi namatsiko ni meza eh matsiko ni yewe burya nwo n'umuntu utagira amatsiko usahebe nibyo eh urakoze abana rero bari mu bari mu ruhimbi ariko reka bitegure baraje umwana ndamukwera kurakoze sawa urakoze ish ndibori inzira guhinyuka ya rutwarangabo ya sine ya kiremba polga kakamaka karuje mahahango rwigano daro ya njo mubiri ngo itarange rucega ne nyana 19 ikaboro ye ish bo nzira guhikwa cyaje nuko sha rutera mbabaze yasine yo ni mfizi yo munziza ni yacasha ni nzira guhinyuka ni yarutwara ngaba ni nziza ni hori kwikwe ni yizikwiye ni kwiye gukobwa umukobwa ego sha Ni nyamama retwakuye kwa twaganika baya cyashasha cyasine sine inzira guhinyuka ish ego iravumera neza irakuvumera neza yari icije uruhira rwo kwa sine yakomwe god Ije dushema kayimba keza akabyina turebe niba gateguye cha ego cha tijijija humba ego igira ni mbere cha tijijija igira ni mbere igira ni mbere tubukombe cyo kanyagwa ngo kirasha kutumaza iya Tiradi tiro ngo chokera
Ugabanije gato amureke mu gihe turimo gukanyaganyega reka ndebe ko Manzi yavuye mu nka nawe aze nk'umusore wakoye maze nawe yegerana imbere mu gihe bari kunyeganyega nawe abatanduka aza kuramutsa umuryango wamuhaye umugeni Manzi uri hehe jyajuru cyane jyajuru maze yegerana imbere urumva baraguhamagara neza maze mujyejuru mwese mwese abasore mujyejuru mwese maze mutere intambwe mwegerane imbere muze maze mu gihe mutambuka DJ aradushiriyemo ako kabyino uyu mugabo ndebe ariko uruhanga ruhanitse wanyoye inka ntayoberana umubwirwa n'amariboni nibyo wanyoye inka ntayoberana umubwirwa n'amariboni nari mfite ikibazo ko ushobora kuba waje kwisabira none nyeretse umusore waje gusabira ndabona ufite abasore beza cyane urabona ko ari umusore usize nibyo yanyoye inka n'inka yayo nibyo kandi wanyoye inka ntayoberana kurya havuye zirankwano hari izindi yanyoye amata rwose n'ukuri yanyoye inka ntayoberana ariko mubyeye nanjye ubwo nubwo byabimeze bityo burya naje gusaba ariko ngira nti wenda hari nanjye mfashije muhoza nawe yagejeje nanjye nkamureba burya twaguhaye rero nkunze ntitwaguhogoza turagira ngo dusabe ababyeyi bari mu ruhimbi ba nyirasenge baturebere umwana w'umukobwa aza kuramutse
tari chini umunsi nuyu kuye muronga n'ashariko bana we muhoza Solange ihorere ratara umuntu giye kuguhoza ni waguhisemo uyu munsi ibisubizo birahura nibindi kandi koko maze rero mugere mbere yuko tubyemeza ndabona abasaza be hano bakaniye cyane bakamejeje ngo rwose barakora ikimenyetso cyo kugarira SD murugarira se ngaho rero ni munyemerere mwugarire maze bakizigenza nibaza muraza kugurura ese ninde wigize intyoza kuri uyu munsi ngo aze yakire muhoza Solange twariganye ndamukunda niyo mpamvu naje kumujyana urabujyana he bampere mikoro ture ndamujyana mu rugo rwa data aho sha uyu ni umugabo wa mpfura we turabona mu byukuri usa na Manzi ariko ntago uri Manzi Manzi turamuzi yageze no mu rugo yaratwiyeretse naza turamumenya oh Manzi ntagari gutya yasokoza nagarurutya sokoza Manzi sokoza nkabibwami yabisokoza uko byogoshe igendere shabakugaye ariko ntago bakugaye butabaza guha umukobwa nawe kukuvuze neza cyane ninde wundi witeguye turakira batatu uyu musore mwiza naze maze yuje utuvi mu musatsi maze agira icyo tubwira nawe juti yanjye naje gutwara muhoza twariganye umukobwa nakunze ni nge Manzi
Turakuzi uri mwene Kamanzi ntago uri Manzi rero wa musore we turakubona pe ururuka rusa na Manzi ariko Manzi ni muremure esubirireyo Manzi naza turamumenya uyu musore ibiryo bimukozeho yarabyibushye cyane none ngo ntabwo ari muremure niyihangane cyane ingo shanawe ngwino nshuti yanjye urakoze Nje Manzi njye wakunze muhoza nje gutwara umugeni wanjye turakubona musore mwiza turaziranye twariganye ntago uri Manzi wihangane Manzi naza turamumenye ayese yigendere yabimenye ariko ndabona kiri n'umwana so gusaba umugeni akosha bari bakubeshye ndo gushutse nawe ngo uzasha nakuntu bari kureba umukuru maze munyemerere twakire nyirubwite niba hari nawe niba atakiri mu nka maze girana imbere twumva igisingizo yamuhimbiye maze nawe nacyumva kavumera asanga ariwe barahoberana maze rero jya mbere baramubawe niba kumenya no kuri kose barugurura murakoze cyane nje Manzi Said Claude nje nihebeye Moza Solange ya munyemereye bankingurira murakoze muryango uteraniye aha ntaragira icyo mvuga ndumva ibiringo bindenze ahubwo mu mpera amashyi uyu niwe Manzi twari dutegereje murakoze cyane Manzi mpereza mikoro yanjye nubwo babivuganyisha yari uwawe abandi bazaga bapfa kuvuga ariko ese ubundi bariya bamusabaga iyo bamubaha bari kumujyana hehe kine gitangaza mw'abantu Manzi egera imbere inkokora zikora neho ariko kandi cyo ngusaba ubanze uramutse baramubawusha dore bamuzanye egera imbere gake gake hagara kujya muri company Manzi gake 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 it's not too late ta point uyu munsi you are on time for it ngaho sha egera hari imbere egera imbere uramutse bari abahungu bambaye ibyera ariko dise bambaye neza mwabamera amashi menshi cyane batuzaniye umugeni barambaye ibyera cyane ubaramutse bombo bahobere yo yo we Manzi uni Moza Solange niwe Manzi reba niba ari we zunguza umutwe turebe ati niwe ati wishaka no kunchuka niwe mumera bashimaje cyane maze bongere bahoberane genda basabye bongere bahoberane Manzi ni muhoberana mutindeyo uyu ni umunsi wa mbere w'igihobero mutindeyo ariko shura mwana ko mubwira ngo atinde akihuta Manzi muhoberesha icyo gituza cyari gikumbuye cyawe sha muhobere n'ukuri ariko muraberanye koko Manzi nta kibazo banza wakira ururabo maze urumushyikirize Muhoza Solange Muhoza akira no ururabo mbanza araruguhaye ngo maze nawe uri mwiza nk'izindabo ntugahondobere uzahora utoshye ni ku indabo zimera mumera amashi menshi cyane maze bakimara kumuha ururabo erega nawe disi uri kirabo nukuri uraberewe unasa neza maze unyemerere Manzi umwambike na ya mpeta sha umva iyo nkoni yihereze pare ayigufashe maze utegure iyo mpeta uyu mwambike neza kuva nabaho nibwo nabona impeta ingana kuriya ariko sha uyu mwambike neza bayifungure neza maze uyimanure gake gakeze kugera amahoro maze muri rwa rutoki rwabugenewe nukuri urebe ukuntu biri buse neza imbere y'abantu erega imbere y'umuryango buraba muguhaye Manzi kurama impeta icyo gifuniko gihe para gifate nawe icyo twamuhereye akazi maze nubwo nacyo gisa neza ariko impeta uyu munsi nige gukora akazi Muhoza Solange twereke rwa rutoki rwiza rwatoranijwe Manzi gake gake bro gake gake mana utamukomeretsa ku rutoki gake gake maze uyimanure gake uyu impeta nigerayo uze kutubwira impeta y'ubutesi n'ubutoni maze nigerayo uzamura ikiganza cyambaye impeta ukereka abantu bose mu kirere amashyi menshi cyane yes aha
bihe bidashira iyo nzagukunda ibihe bidashira n'umugisha kukugira amahoro ubuzima ndabufite ngufite Imana yatanze buriya umubyeyi ni nkundi afite amatsiko menshi cyane byagutumye nkunzi ndagira ngo ngushimire kandi ngushimire ababyeyi bawe kandi nawe nagushimye kuba umuryango wawe nkamuze yagutoranya mu bana afite bose akavuga ati nkundi ndakwizeye ati ngera mu rugo rwa ndekezi atunjyanire ubutumwa wabusohoje ndabigushimiye ubwo ndere nshimire umubyeyi wawe nshimire umuryango wawe ko twagiranye ibitaramo byiza ko twanabashimye rero ntacyo wadusanga tukwime nkunzi umwanya n'uwawe nagira ngo nasabe ku ruhimbi watuzanire agakoni kawe saba gukubita naho kwitwaza nabonye ujya kuza wazanye ababyeyi akanaga koni kawe wazanye nababyeyi nimugera mu nzira naga koni nakanoza ngendo naga koni ko kwitwaza ariko sa gukubita akanoza ngendo gaka akabara akanoza ngendo yego kuko wazanye nababyeyi kandi ka rugendo ruhire nibyo aka ikari kibindi rumushikirize umubyeyi wawe nkuko yagutumye agakaniza urukano urukana umutashye umubwiye ko umuryango wandekezi umukunda kandi umukumbuye kandi umutashya nuko murakoze cyane ndagushimye cyane akongwa bamira amashimwe cyane n'ukuri bagaje umugabo wigeze avuga ngo umushyitsi mudasangiye unakara nawe ibindi ubigerekeho none nange rero ntabwo najyana impamba kandi no kwa data no kwa mama nabo dukeneye kugira ngo mu gihe tugihaguruka twe dusangira nawe rero ufite abahungu nawe ufite abahungu n'abakobwa nageze sinaburonse igihe none rabashije cyane akwiriye atunganye irindi jambo nakongeraho nkunzi nkuko waje muri urugo rwa data uje gusaba umugeni uwa masaka yereze igihe nk'iki umunsi nk'uyu amasaka yeze uzagaruka gutebutsa tuguha umunsi tuzagushyingiraho no kurakoze kandi jaza urakoze cyane urakoze cyane rwose waguhaye ntabwo yakwima bwana kweri ntawe imwe yahaye mumujimire cyane rero akagira umugisha okogoresho kanoborengete azokogoresho kanoborengete nogera kogeta usaga yo matera nguru mudamasera Yeah.
Mahamara Mashi, Maguke, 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 Mahamashi, Maguke, Maguke. Mutuje, umuti mucheye, uhoni wetu sangira kuri inangi wacu ni Rwanda we naka, aye, Urwanda rwagihanga iwe, aye, kanyoge kanyoge we naka, aye, kanyoge barungi yagira, aye, itwari tuganye ho bambu, aye, itwari ngiye mw'inama, aye, kanyoge kanyoge we naka. Salute, gala y suela, lo disu.
Sinigeze nyakara like this. Sinagikiye yakane like this. Ningotora nzicha mande. Utabayu wanje wabu wande. Chebebe mmelehe mmelehe. Mereke ikonje na achia tembe. Umuzashima ndukate keke. Piki mpaka chikuri. Yahuri mshuti yonde. Inuza chande. Ina uinjire. Arino wele. Inesu nesu. Sina kutera sisi. Yesi nakubipa baby. Full time full package. Full time full package for you. Sina kutera sisi. Yenda kugunyu my baby. Full time full package for you. Full time full package for you. Sina kutera sisi. Yes, I could be for baby. Full time full package. Full time full package for you. Go on, yeah, yeah. Open your heart for me. Girl, I love that you're naughty, yeah. You're naughty, you're naughty. So tell me, tell me, tell me, tell me. When I touch your body, body, do you feel what I feel, darling, darling? So tell me, tell me, tell me, tell me. When I touch your body, body, do you feel what I feel, darling? You know I'm in love. Baby, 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 don't let me down. Kichama na ukabona, kongu kunda. Kukisukuma, tasukuma, onana. Hey, yeah. If you want no person,
you don't go prospects in your home. I know they see you won't give me medicine. I got money, oh, you want to be strong, my man. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy. Allow me to enjoy myself. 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 I'm a winner. I'm a winner. Just believe that I'm a winner. Just believe. I will never do that. Just believe I'm a winner. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy. Allow me to enjoy myself. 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 Salute,
Whatever you want, you want to win.
Natwa batu tubaha
murakoze cyane umuyobozi kumpa umwanya ku ijambo narihoranye nukuri ndishimye cyane muri make mu mazina yanjye banyita Karambi Nzababera nkaba ndise wa Manzi uyu musheri mubona iruhande rwanjye tukaba twarafantanije kurera Manzi nukuri Manzi wanjye waduhaye gaciro imbere y'imiryango yo hirya no hino warakoze cyane si ubwa mbere warize urangiza amashuri ya kaminuza urangiza icyo bita lisansi ya engineer cyangwa engineering muri nzindi ndimi waduhaye agaciro uduha umunsi mukuru w'amashuri yize wayarangirije mu Ruhengeri ni ukuri nabwo twakoze umunsi mukuru uduha agaciro itariki rero ya 19 ni ukuri nayo turayishimiye yuko ukwezi kwa gatandatu uduhaye akandi gaciro gakomeye cyane ni ukuri ndishimye cyane mbere na mbere Imana izabaha umugisha mu rugo mutangiye kubaka kuri iyi tariki Manzi wanjye rero aho norore urahazi kibuga cyanjye uracyaso urakizi ni ukuri rero nuhuguka mfite inyana y'ishashi ndayiguhaye ni ukuri nuhuguka uzaza uyisobanure ntabwo tuzaba dusobanuje n'urwango ahubwo tuzaba dusobanuje no kugwiza murakoze cyane amashimwe cyane murakoze cyane mubegere mufate batonzi cyane maze zawadi kugira ngo byihute niba ari cyo nawe avuga nawe turamuha akanya komerezeho kugira ngo mukanya nawe bitaza gusaba undi mwanya maze mufate ifoto maze na zawadi tumwemerere agira icyo atubwire mwegerane bafate ifoto nziza cyane maze aha yaciyemo urakoze cyane zawadi arishije kuvuga tuguhaye akanya iyo mikoro ya mbere nshuti yanjye murakoze ni ukuri imbere ya byose bino bintu biranshimishije cyane kubona mbonye umukazana akaba izina rye ari umuhoza muhonda gukunda uri umukazana wanjye ni karimu bandi bana Manzi namutoje ikinyabupfura Manzi muhungu wanjye nawe uzubaha umugore wawe nk'uko bikwiye uburyo nubatse uburyo njye nabanye naso nawe urabuzira busobanukiwe none ndakwinginze uko twabanye nta mahane twateranye naso uzafata umugore wawe uko njyewe naso twagufashe tukagukuza ariko muzatoza abana banyu mbifurije urubyaro umuhungu n'umukobwa kandi muzabyare muheke muhoza ndagukunda mukazana haleluya Manzi n'inshuti yanjye twarakuranye kandi imfura rero rwe rwo kubashyigikira Manzi niba washimugeza aho inka ziri ewana muzanywa amata kandi mwumve bumeze neza urakoze cyane sha gira inka Imana iguhe umugisha isubiza ukuye kandi amata guhame nanjye ndaje ndi nyirasenge wa Manzi yego Manzi kubwo kutwereka ibirori byiza yaduteguriye natwe nk'umuryango twabitekerejeho tubona nta kindi kibakwiriye ikibakwiriye ari ukumuha inka igakamirwa abana kakira abashyitsi muhoza turakwakiriye mu muryango tuje mu muryango mwiza cyane tuzagutetesha tuzagukundakazwa murakoze cyane Imana iguhe umugisha bati nabo twabonye nta kindi kibakwiye twebwe tubahaye inka ati kandi muhoza aje aheza tuzagukunda yego sha yego mwakire urwandiko mu rwishimire mama ajye hagati yabo mufate aho mwashyira hagati bafate ifoto mugenda fike ari kuvuga fike ya mbere ikindi nanjye nakongeraho ehe Manzi ni mukuru wanjye yes namufata nka best friend wanjye ni inshuti yanjye ni mukuru wanjye nibyo mbese turavukana ariko ni inshuti yanjye yeah ariko hari n'ubutumwa nahawe na mama nayo mfite ubwanjye mfite n'ubwundi bumuhereze bwavuye kuri mama n'ubwavuye kuri papa icyarimwe yes oh papa yantumye ati
umuhungu wanje yubatse urwe yambwiye ati narimvuze n'ubwanjye icyarimwe sorry so none ngombwa reka mbanze ubwanjye mfite ubutumwa bwinshi niyo mpamvu ndi kugenda mbuvanga nta kibazo bitewe n'ibintu twiriwe so reka mbanze ubwanjye njye ni mukuru wanjye ndamukunda cyane ni n'inshuti yanjye naye muhaye urakagira inka inshuti yanjye kandi na papa yambwiye ati yoroye inka nyinshi afite ihene afite ishashi afite intama afite n'inkoko azagenda afata ubutunzi bwose ashakiwe iwacu biremewe nta kibazo na mama yambwiye ati ni umuhungu wanjye nanjye muhaye rukumva ni impano eshatu icyarimwe naje nikoreye ku mutwe wanjye naje nikoreye yanjye nikoreye niya mama niya papa icyarimwe impano igwa umugisha so namubwira ati nari mfashe mikoro nabi sorry so ikintu namubwira ati uzagira urugo rwiza nka mukuru wanjye wantoje ikinyabupfura ntakuye ahandi nagikuye mu rugo twahawe nk'umurage mu muryango kandi nawe uzagikoresha ugihe abana bawe uzabyare hungu na kobwa uzatunga utunganirwe niryo mbese ni nk'ibyo bintu nakuragiza nka mukuru wanjye nkunda cyane kandi I love you my brother kino nakubwira ati nta kindi ntarenzaho so nikurusha nikuru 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 imana igwe umugisha mwana mwiriweho neza murakoze cyane kumpa ijambo manzi ni umwana wanjye ndi nyina wabo kubera ibirori byabo twategereje igihe kinini nabitegeranyije amatsiko menshi ari ku itariki yanshimishije cyane kubera urukundo mbakunda manzi na muhoza ndabakunda cyane muhoza nta kibazo uzagira iwacu turahari nubwo ndatuye hano hafi ariko ku mutima no kuri telefone nk'umubyeyi naye ndahari nzabagira inama ngombwa ko mbagabira mbahaye inka ndabakunda cyane koze cyane mubyeyi imana igwe umugisha urakagira inka no kuri turabyishimiye cyane Manzi ni mukuru wanjye mukunda cyane wena de mayi navugishije mama ntabwo ari hano ari muri Afurika yari yantumye ngo mbabwire ngo tubahaye inka ayikaba imana igwe umugisha sha mwamuhobeye uwo mwana mumuhobere ni ukuri ati no kuri Manzi na de mayi ndabakunda cyane ariko mana we imana ni nziza murakoze natwe nka bari umuntu aba Manzi yes twabonye kumucinyira akadiho bidahagije no kumutaramira rero twifuje hari inka data yaduhaye ni jigija yego kandi ni inka yari inonge aho yashowe neza rero nk'abari umuntu aba Manzi yatwigishije byinshi niyo mpamvu twacinye akadiho abasaza nimutubreminge mu rurimi rw'amahanga rero twifuje kumuhereza iyo nka kandi bidatinze iraza kujya mu zayo kandi ntakabura amasimbere y'ikiraro murakoze inka yanjye nkunda kwirahira uri umugabo sha mwipangiye neza bafata ifoto iryoshye cyane bamwe bajya hariya hirya yes ifoto iryoshye cyane muhoza ni mushiki wanjye twishimiye kuri uyu munsi ku byiza n'ibirori batugejejeho Imana ishimwe cyane umuryango wandekeza John natwe tumugeneye inka izamufasha muri byinshi kandi Imana izamushoboze kuri buri kimwe urakoze kabyaru byagije Imana igwe umugisha begere cyane maze muhoberane Imana igwe umugisha sha manzi muramu waguhaye inka kandi uzayikunde no kuri uwo no umugisha ukomeye maze mwakire maze mufata ifoto za cyane murakoze cyane banyita Nsabimana Inosa uzwi ku izina rya mugabo muhoza ni umwana wanjye ariko
nkaba ndi kumwe n'umubyeyi nyirizina wishimiye ko muhoza amweretse ibiro nawe akaba afite ijambo hano ashaka kuvuga yego ubwo muhoza aba bana mbishimiye abanjye bombi nishimiye ibirori banyeretse ntibankojeje isoni banyeretse ibirori byiza akaba aricyo gitumye mpagarara hano imbere yabo mbashima akaba nanjye nabageneye impano murakoze urakoze cyane Imana iguhe umugisha ababyeyi ntimukabure icyo mwihera abana ni ukuri muzahora n'ibyiza kandi muzahore mubisangira n'abo mwabyaye ngaho mubegere mwiriwe kandi muraho neza natwe kuri uyu munsi turanezerewe Manzi ni musaza wacu turamukunda ni umwana mwiza Manzi ahantu hose bamukenera yagufasha nta hantu twamukeneye ngo tumubure Manzi aritanga akadufasha nk'abashikibe n'ukuri ntacu twabona twamuha cyamushimisha nkuko tubitekereza nkuko tubyifuza ariko twamuteguriye impano nziza kuri uyu munsi we namuhoza kugira ngo nibagera mu rugo base kuyireba kandi ndizera neza kuri bubanezeze kandi tubasabiye urugo ruhire muzakomeze mu byare muheke Imana ibahe umugisha n'ukuri turabishimiye kandi turabakunda murakoze cyane Imana ibahe umugisha iyo mpande ze ko banezeza mubegere cyane bamwe nyine ku ruhande ku ruhande yemwe mwegere na muhoza ni dema yiwanyu mwegere na muhoza bamwe begere muhoza mpaye ko mubyiganira kuri Manzi gusa mwakire dema yi aho ni umufasha wanje nk'umuryango twarabiteguye twishimiye umwana utaratubereye umwana mubi yishimiye kuba umwana utumwa n'umubyeyi akora mu buryo bw'ikinyabupfura gifatika aranshimisha tubiganira nk'umuryango natwe twamutegura inka kugira ngo ejo nabyara umwana ntakarware bwaki murakoze cyane Imana iguhe umugisha urakagira amata iyo nka mubahaye ntizahinduka umukandara n'ukuri abo bane zabakamirwe Imana ibasubize aho mukuye murakoze cyane kubwa ibirori byiza yatugaragarije uyu munsi nanjye nkaba mfite impano ni urwandiko rutanisamo amagambo menshi ariko ruramunezeza murakoze cyane arakoze cyane ntabwo ari ngombwa ko urwandiko rwandikwa amagambo menshi wanditse urwandiko ukavuga ati mwa bantu mwe ndabakunda riba rihagije kandi buriya Matayo ntabwo ari nini ariko itubwira amakuru meza amenywa n'abagenzi haleluya murakoze yego duhagurutse turi ba nyirasenge wa Manzi nyingo nshuti yanjye twabonye nta kindi kibakwiriye kuri uyu munsi mwiza wabo twabateguriye imbuto yego izi mbuto murazireba zirimo amoko yose yingo nya izi mbuto ni umugisha Manzi nawe muhoza muzagira umugisha mu rugo rwanyu yingo muzabyare hungu na kobwa amena muzakira abashyitsi mu rugo neza babasanga nuko murakoze turabashimiye murakoze cyane Imana ibahe umugisha murakoze hanyuma izo mbuto bazazirye zose cyangwa bazagire mu rugo rwirinda rumenyekanisha ikibi n'icyiza simbizi Manzi ntimuzapfe kurya imbuto muzabanze mumenye niba hari urutera ubwenge sha maze mu rwirinde ariko ubwenge si bwiza ariko uzi ubwenge arabwirinda maze mutwemerere babyeyi Imana ibahe umugisha nyiriwe mwese umureho mukomere turashima Imana cyane kubw'aka kanya Kamanzi na Muhoza ku munsi wabo mwiza utazibagirana mu mateka yabo kandi no mu mateka yacu yingo nshuti n'ukuri Imana ibahe umugisha cyane turishimye cyane nka nyina wabo wa Manzi tubazaniye imbuto z'amoko yose kugira ngo umuntu wese uzagera iwanyu ushonje muzamugaburire umushyitsi witambukira muzamuhamagare mu mugaburire kandi iwanyu mu rugo ntihakabure ibyo kurya ntihakabura imbuto ntihakabura amata uwiteka azabahe umugisha muri byose kandi azabubakire azabahe imbuto z'uburyo bwose abahungu n'abakobwa
nukuri tubifurije umugisha cyane nk'abanyuko wanyu kandi tunejejwe n'uyu munsi tuzahora tuzirikana ko muri abana b'inyangamugayo kandi muduhesheje agaciro mu muryango murakoze imana ikomeze kubana na amen imana bamugisha murakoze cyane murakoze cyane murakoze witeka imana nabaho umugisha kizimbuto bana banje zizababere izo umugisha kandi uwiteka ajya baganiriza abasetse ari uzabagira inama muzagira urugo rwiza ku rwa Sara na Burahamu murakoze haleluya haleluya mufata ukanya kanyo niba hari icyo mutubwira akanya na kanyo okay mwakiriye mpano maze muyirebe muyitunganye jya mbere Pascal ntagagira icyo navuga uyu ni madamu wanje yes umwana wanje hariho umukuru karanyarutse buri ndamubonye ari gusimbuka ntuza manzi na muhoza manzi ni inshuti yanjye twabanye mu nkambi turigana dutangira mu mwaka mutoya tuza gutandukana twabatanze kuza hangaha nyuma yaho aza kudusanga hangaha amahirwe naje kugira nuko namusize mu nkambi muri Afrika tugeze hangaha aza dusanga dukomeza ubushuti anyereka umuryango wo yaje ashakamo tubi inshuti tugirana urukundo ruhambaye rukomeje ibyago n'ibyiza turabisangira muri aka kanya rero nkaba nishimwe nuzuye n'umunezero cyane udasanzwe kuba muri aka kanya twese duteranye imbaga dutanjwe n'ubukwe bw'amanzi ari ibyishimo atari umubabaro so kubw'iyo mpamvu rero kuko duteranye ijanga ari ibyishimo atari umubabaro hari inka mfite muzi twese iyo turagira nyihaye umwana we w'umuhungu kandi ntakazayinture murakoze imana bamugisha urakoze cyane Pascal imana igumugisha uri mfura cyane kandi ntagisa no kubana burya inshuti yo mu buto ni inshuti nza cyane nimo mara gufata ifoto mutubwire twakira abandi mufatira foto nza cyane yes Eh bajya kwifungura eh it's very good yeah Ingonya mukure wa kukantu turebe iyariyo maze eh nibanga rikomeye oh wow deka Pascal dusomere yo magambo yanditseho handitseho ngo fear not And it's saying, for I am with you, be do not be dismayed. And it's saying, fear not, for I am with you, be not dismayed, for I am your God. Yeah. Isaiah 41:10, before Jesus Christ. Nukuvango, nimutinye kuko ndi kumwe namwe, nimugire ubwoba ndi Imana yanyu. Ibyo byonyine birahagije Imana ikugire neza. Bafatire. Atari yagenda hari indirimbo yo mu gitabo bajya bavuga ndarimba agace gatoya aha yes so hari ukuntu bajya ngo iby'Imana ikora biradutangaza kandi nta n'uwamenya uko biri ariko icyo nzi ni uko nuko iby'Imana iko shaka hari ibyo nkwiriye gukora so muri aka kanya turanezerewe cyane mugiye gishize twari tubabaye tutishimye tu bitewe n'ibintu byaje bibatwa nibirebire cyane twarateranye nk'uku nguku twishimye tunezerewe cyane twatumiwe haza kuba ibintu bitateguwe bitewe n'uburyo ubwo twebwe twari turimo twarababaye turakoromeka turi uburyo twabyakira turi twakora nk'abana b'abantu ariko muri aka kanya nuzuye umunezero udasanzwe ku bw'amanzi na muhoza imana bamugisha amen urakoze cyane imana igumugisha natwe turishimye cyane nk'abanye na wabo yego uyu mwana w'umukobwa yaratunejeje cyane amen ni imfura mu bakobwa haleluya none kubwo yatubereye imfura akatubera umwana muzima wo muri iki gihe natwe nk'abanye na wabo twamugeneye impano wazabyare hungu na kobwa kandi azagire imana mwiyo mwijuru ayitunge muwe kandi azasenge gitondo kigoroba kuko imana niyo nyambere muri byose
uyu mwana aziragize imana niyo uzamwubakira niyo azubakaho niyo rutare nicyo tumusengera nk'abanye na wabo iyi impano rero mwana wanje uzabe uzubake uzabyare hungu nakobwa uzagira amataka uruhimbi kandi uzagira abashitsi mu wawe ibyo nibyo tugusabira nk'ababyeyi mu izina rya Yesu haleluya urakoze cyane no kuri pe umuntu umuhaye amashara akoze cyane agize neza n'imfura cyane naje magazi hano nabari umunabanje babiri cyambere nashima ndashima imana imana yabigenje gutya yabigenje neza yes nukuri ni igikorwa kitoroshye ni igikorwa gikomeye ubwo rero nukuri ndashima imana namwe mwese mwitabiriye nukuri ndabashima rero turi hano nabashuti bacu cyane ndi famiye yacu ya hafi nukuri twateguye impano tugiye kuba ibashimisha cyane kandi turabakunda cyane amen urakoze cyane bakiri iyo mpano imana iguhe umugisha yes Bireho nange mbere na mbere mbanze gushimira buri wese wabashije kuza kagira hano nukuri mane mu mugisha mozani murumuna wanje kandi n'inshuti yanjye cyane magara nejejwe n'ibirori yatweretse nange kuri uyu munsi na murumuna wanje twamuteguriye impano kandi umushimisha urakoze cyane imana iguhe umugisha wakoze cyane kandi witanze natwe murakoze cyane kuri uyu munsi dushimiye yego yateguye ibirori by'aba bana none bikaba bigejeje kuri uyu munsi imana ikabishoje umugambi wabo turayishimiye cyane abana n'abana bakuriye mu maso yacu bakuranye n'abacu tubarera nk'uko twareza abacu none bageze igihe cyo kutwereka ibirori mu by'ukuri tubishimiye imana kandi turabyishimiye amen kubw'iyo mpamvu twateguye impano zo kubahereza imana ibaha umugisha kandi urugo ruhire bazabyare hungu nakobwa tuzakomeza kubasura uko twa dusanzwe tubasura urakoze cyane imana iguhe umugisha urakoze cyane imana subizaho umukuye urakoze cyane ndagarutse umubyeyi nka nyirasenge wa muhoza yego ndetse n'uyu n'umwana wanjye yinga manzi ni mfura yanjye ndamukunda amen baza ni impano gabana banjye uwiteka imana zabakomeza urakoze cyane imana iguhe umugisha no kuri turabyishimiye imana ikugire neza nizere ko iyi impano ari kugana ku musozo ari ya nyuma jya hagati yabo bafata ifoto urahetse disi uragaheka imana iguhe umugisha guheka biraryoha cyane n'umunezero maze utwemerere mama Jay Denis nibasoza ifoto duhamagare mama Joy egera hano imbere maze nawe wakira impano bakugeneye mu gikuri nawe yishikirize bariya bageni kugira mama Joy aze ayakire manzi mwakiri iyo mpano mushyikirize mama Joy nguyu yaraje imana iguhe umugisha warakoze kuba umubyeyi mwiza kuri aba bana banze bahobere muramukanye maze utwemerere bahobere bose disi ngo muhoze yahageze nta bundi buhanuzi maze uratwemerera ugiye hagati ugifate kuri iyo mpano mwese mufateho muho nawe fataho bafata ifoto nziza maze nimurangiza iyo mpano iradusoreza impano z'uyu munsi Unipe nikupe undugu ukoleye. Ya, none rero akana kano zangenda ungana kwe. Urakoze. Umuntu aragenda yagira intege nke akicumba. Maze ni unyerere bwitwa Sari nangwa nyota ni umuteke. Kaga kone ko mu busaza. Ya. Unyerere bwitwa Sari nangwa nyota ni umuteke. Urakoze cyane. Ni umushobore. Aka hari umwana muri we muri kumwe. Nawe nziko agira makwa. Aranyaruka kandi yanyarutse wa mutumye nabyo anyaruka nubwira yego murakoze tikaye musaza rero mubwira uti iyi ni nzukano yego nzukano mutubwira uti musaza uzagira amata imfura n'impfizi ntibikabure mu rugo rwawe hasigaye ni ukuri mwakoze kandi imana ibongere imigisha kandi turi kumwe Tá beleza
none nejo bikagenda nabwo babibihe humura humura Yesu ari ku ngoma mpagaze ku manga kubw'imbaraga zawe nabutaye udakuramo umuntu Magaze kumanga Kukimbaraga zawe Nabuta yuda kuramo Magaze kumanga Kukimbaraga zawe Nabuta yuda kuramo Nabutayu Nabutayu ndakuramo umuntu Aiwe nubwo bimeze neza none nejo bikagenda nabwo bakibihe humura humura Yesu ari ku ngoma Nukuri nubwo bimeze neza none nejo bikagenda nabwo bakibihe Aqui